ngenda pe ngwino ngiye kubwira ukura bongeye ugeze urabona ko kamera bana kamejeje yogosha n'abagore uri mu mama w'abana yogosha n'abagore wenyine no kugira ngo none apfa umwana azaba urwibutso cyo batima bajya gaca kuri kamera aba amazina yawe umusitari urabo uzi ko ucuruza byo kukoza mu ntoki zanjye niho ubango uhuye n'Imana n'Imana ngufi nasa urumuzayi kwamba korwa ko bana kandi tubanye nawe yes nta kibazo ntabwo ndi umuzayi ufite umugabo yego muri babiri rero byari nyinshi oya nukwanga ryo bamwana byaje kare gukora gaho gomba gusa una mama grana gufata sibyo ni bari hose cyane ndakwishimye sibyo ari simura yigukura ngo mwaza si yakora sipara mukurikiza bana nangara kurukira rero jaka zagiringa Dozo bafite ga ntabwo birayuzuza kuvumbutse sibyo kubanzura neza ariko shaka ko nasambana waje kimona nzo waje kimona sinema ariko n'umwe waje mubwira ngo inakifate cyose we yego komete yanjye we Bundi nanjye kuhita umwagira wowe cyane azobala ukagira umugore mufara mudukunda kandi mudukurikirana mubonye yuko none mutuje muri sare fo niyo cyo yamezanye muri sare koroboro turabona reba nabambaga banabwiraga burya afite impano yo kogosha nakorera impano yo yiyegura yibirwa koko ukubanga umugabo yogosha ibyamamare Bruce Melody dore umuntu warabuze umuntu kogosha nawe de belle wabonye ko mu kiganiro mu kirori cyawe cy'ubutaka bamaze kubakogosha nabi uretse umwogosha wakamejeje reba natwibwira mwogosha wakamejeje bagutare twere ko twicaye kuri ya chano bita ngo ni bari 50 friends 250 the trends 250 twavuga yuko nta bintu byinshi tubasaba nta kirose turabasaba urukundo kandi muragusaba urukundo n'iki ni subscribe share na comment ibindi bikaza nyuma no kuvuga ngo umupeti mwiza cyane unasenga nabonye asenga cyane reba byakunda nta mana irimo sugira ngo ntabwo byakunda nta mana irimo mana birashoboka kabisa ndashaka ko nyogosha ku buryo kabisa ba debeni na Bruce Melody babireberaho bakareba bavuga ati ze nyamodoro yiyogoshesheje rero inyogosho yawe ishobora kukubera kubera ko ari wowe honyine ntabwo uriya ubundi umugore wese inyogosho imubera bitewe n'uwamwogoshe rero ndashaka kubaza kumbaza muri bakogosha cyane ndavuga ngo ni kadogo mu gasya turi muri telefone turi muri cyakoze kadogo mu gasya kabisa turanabikora batwogosha muri burogosha z'abantu batwibutseho ngo batujyane uretse no rero wowe ntacyo murembe urakora ibibazo bicaye muje mwogosha cyangwa hariya kubera oya no kwera ageze ngo mutinya kamera harimo kamera rero nuko bari mugende kuja no kuhana oya muri turashoje rwose bundi urayogosha ariko biragaragara ese rero urayogosha aje bamusubire aje kwirebera umwogosha akamejeje abogosha ise n'abakobwa urabayeze abakobwa ahubwo kandi nibo bogosha fresh bagosha n'angana ni igihumbi gusa sibyo ukabashyiraho iki ukabashyiraho iki sigibyo ibintu byose bituma umuntu ahinduka mwiza cyangwa wowe ushaka gufunisha mu mutwe ngo hano gufunisha nshaka kogosha
ngeze mwamfuriye urimo kogosha nyine urakwitaye ariko nyine ubanza ari n'ingare agafoto mo bebe afite umwana mwiza se gusa sister bora ngoreka agenda kwe ngwino ngiye kubwira ukubona bongera ugeze urabona ko kamera bana kamejeje yogosha n'abagore uri mu mama w'abana bangahe n'abagore wenyine no kugira ngo none apfa umwana azaba uri kwibutsa yo bati mama gaca kuri kamera aba amazina yawe umuzitani urabo uzi ko ucuruza byo yo kukoza mu ntoki zanjye niho uvuga ngo uhuye n'Imana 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 ngufi nasa uri umuzayigo kwambe korwa ko umwana kandi tubanye nawe nta kibazo ntabwo ndi umuzayigo uko umunyarwanda se ntabwo Kiswahili uvuga icyo kirimo izo byibura cyitwa kiraruru cyica cy'ikinyarwanda kandi ari ikinyarwanda nati ntabwo ukizi ngabo ngo pakahiriye Gaulimbwa. Gaulimbwa. ufite umugabo Yego. muri babiri Nana byari nyinshi. oya nukwanga ryo bamwana byaje kare gukora gahombo gusa una mama grana gufata Sibyo? ni bari hose Cyane. ndakwishimye Sibyo se. ari simura yigukura Enye. ngo Gaulimbwa. mwaza si yakoze twara mukurikiza Bana nangara kuruki. rero jaka zagira ingara uzo ufite ingara Ntabwo birabayuzuza. uravumbutse se Sibyo? kubanza urera neza baravuga ngo isole nose witwa mama nde Mama wabonera. mama runera ndakwishimiye bakogoshe gutya Gute. gutya bajya gutya Ahita anamwishyurira. Utanyishyura. umugore ari umugore w'inama arabizi neza warisobanukiwe Gute. utuye inaha cyangwa utuye hejuru iriya Nubwo ni muhango. muhanga agaragaza ku cyuzi Cyuzi cyane. cya Nyamagana urakizi ariko Mabonye. ku Kinambasa Kavuga. Kinambasa si Kabgayi Ngo ni bishimye. nyine nko kuri sitasiyo na Kinamba munsi y'umuhanda cyuzi cya Nyamagana ntabwo ukizi icyuzi cya Nyamagana Kuki muhenda? Kuki muhenda? turahendahenda ntabwo duhenda Rero ni mugo. urangiye ntabwo uri munsi y'igihumbi kogosha bayita the trench The trend is 250. the trench 250 Anamwishyurira. none se wanikize The trend ibintu bigezweho. uvuga ngo tuje kubakubita ibintu bigezweho bafara kandi bakurikirana kuko mu minsi imbere byinshi ari kwisaba uko uba bisikuriye ntabwo ariko ubushobozi bw'Imana ubushobozi bw'Imana ubushobozi bwawe Imana yaguhaye umwuka ibindi biza nyuma isi neza mbaye y'ibintu meze neza kandi nifuza ko tukayigarukamo nk'uko tuzi kuyikora n'ikiganiro fresh none ibintu ari barari swaga nyine iracyaza aranshoje ariko se ubundi ubwo wagiye baragira ko bakiri nanjye twebwe se ko batajya bakora hejuru n'ibirangira ifite ubutaka puderi n'iki n'umucongo
naza koze mu mutwe tumwishyure. Sister wakaje kosha mu mutwe bakagusha ubuntu. Bakafura mu mutwe bakajya. We naje muri koga mu mutwe bo bafana ni ndihuta. Akagaruka. wewe umwosa we niba yahawe umwosa Murekera ngaha abarinde mutwumve. Zero ko bana bari. Rero bikumbuye. Batwumve ko bana bari. Nichaze. Akamuteka. Nanga kutwereka muri abakobwa mukatwereka mwonsa sha. Yabanje mu ndiri imana. Nitegetse birabanye. Dore abanyamaguru. Uramusukisha cyangwa umwogoshesha? Amusukisha. Gereka kwiyogoshesha ikinyarwanda ukayingiza Cyane gaheze. jewe nzakure muri fafu uburyo no muri uyu mujyi sibyo ntabwo uzagenda ngo bikogoshe Nyamaboko amubwire. Reka nkwereke. Reka nkwereke. Uri kwiyoboka unusa mu mutwe. Oye uri kubibona? Ndimo ndabibona. Ntabyo uri kureba. Uri kubona uwo muco? None agasigire nk'ibihumbi 10 yo gukogosha gusa. Yo kumwogosha. Cyakoze umuhungu uri kwisuma Umva cyakora. cyakoze Ufite n'imitwe myiza ariko. ugenda uvuga uti rero umwogosha akamejeje mumenye ko rero Ariko umwogosha nyogoshe munconge nabwiye. Nawe ushaka gushoboza. rero ukuntu bamuconze neza Umuconze neza kumugana pe mutwe biberanye. n'imitwe myiza Yakuri bani soza. Yes. Ntabwo meze ari ibintu biteye. Cyangwa mu bitibihunga. Nimwe bakubita abantu nyine je fata kantu managure none ucishemo nigendera. Urara mu budamu yigenda bareba nabi. Niwe yateye. Batinya kamera wanga guca kuri kamera bayivu. Kazazishaka gufata bakwirukanka. Sibyo no gufata Uruzi bo buri cyo ukora. genda banakoze ikibuye bajya kumfata. Oya. Ubuze abantu bose bafata bakoze ikimana. Abajura, abasambanyi. Ntabwo ukora gukora ubwo. Kandi jewe sinajya no gusambana basambanye mu kamera. Mu nzu irimo kamera. bayiguteze se utayibona None se kamera Ariko ntabwo zigaragara. n'agatelefone gato kako kamera irimo. Irimo. Tekuni muri kodoro. Ariko ushaka ko nasambana waryoshya imibonano. Nzo waryoshya imibonano. Sima. Ariko n'umwana. Wajya mubwira ngo inakifate cyose we. Yego komete yanjye we. Bundi. Nanjye kuhita umwaragira. Wowe cyane. Azobala ukagira umugore. Kwanza ushakira ibi. Nsubira kuba umuntu. Urayishakira? Nongera kuba umuntu. Uzayishakira kuki? Nzabishaka. Kuri kara. Usuna kumo. Ubuzabara bagomba ubereke bere kuri umukobwa ukana. Ntabwo nigeze mbyanga. Nazana beretse. Yanjye ko nta beretse mba narabyanga. Kare niba uraho byarimo. Nakabitekera. Ukagatwara. Isi wanjye. Bazo ufite ngira. Vene. Vere. Urayegeje abantu ariko. N'itanu. Uri mukuru rwose. Uri isugi y'akazi. Yego. Yes. Imbere y'Imana. Yesu. wamubonye
ibyo bintu watsuyumvira akabimukorera ubundi hari ubundi reka mbizi uyu mu mazina y'abantu nyine y'akazi reka mbizi kuri mwana muri salo iyo umukobwa ukora muri salo ugomba kuba uri feri yabyo ukanabifiringa ukanabitambukira ukanabigendera uyu wa mugari gukundwa gukunda umujene hajya amabondo uko yagura harabigiye kose nanjye nzagurisha paka rwaje sa imyaka ni nk'inkorora ntiwayibisha hari igihe bari kumwe n'abantu bazigiye kuri sinema barimo guhisha ingororo buri ngororo ni mu rukundo ingororo ni mu rukundo kuko bashaka ko ariko tabati kora wakintu we ego ako yamabo inkorora yo muri sinema iterwa n'iki jani yo ubwayo niyo mpamvu cyagiye bambajije ngo turi mu kiganiro hano y'abandi ngo wowe bakunda ko yani ndabari y'abagingoro nyinshi utura mu ngurube nyinshi abafite gowa we ntabwo musose yabimenye sakaci yabikaraze cyane wese ibisi yajyaga babigubye n'iminsi turi cyane abafana mudukunda kandi mudukurikirana twari kuri akanyange mukunda cyane turabasaba ikiza gusoma y'imuna sheya nabwo batujya ibintu bigende neza bari ku mucongo kuko urabona ukuntu umucungo ugenze neza banze bari ku mucongo umucungo mwawubonye wowe iyi niyo thumbnail kabisa cyazi umucongo hahiye koko ariko ntabwo nibyo ubona n'ibice biracyaza aracyagukubita imicongo ari gukubita paka umuntu uzarureba iki kiganiro nk'uko ndangije kugira gutya ukaba wazamura amaguru ugahita ngira gutya ugahita baramusoje mani komeza n'intumbe yes bafana mudukurikirana na haka garuka cawo kandi turabakunda turi kugene ku mutima utarakora kandi n'udutetse niba ari ikinyarwanda niba ari ibyo tugiye tuba dushobora twa buri munsi kandi twiza murakoze imana ibahe umugisha ciao